Muraho nshuti zanjye, uyu munsi dutangira urugendo rwacu muri AI and Cyber Security. Baba warigeze wumva umuntu wibwe password cyangwa account ye igakorerwaho n'undi utabizi? Ibyo byose ni ikibazo cyitwa Cyber Security. Ariko se ni iki nyirizina? Cyber Security ni uburyo bwo kurinda amakuru n'ibikoresho bya digital nko kuri phone, computer cyangwa internet. Urugero rw'ubuzima bwa buri munsi. Fata nkaho ufite ikofi irimo amafaranga. Nubu ushaka ngo umuntu ayibe, ni ibyo ngibyo. Cyber Security ni nko gufunga ikofi ariko kuri internet na mudasobwa yawe. Inkuru y'ukuri. Hari inkuru y'ukuri yabayeho mu mateka ya internet. Mu myaka ishize hari itsinda ry'abahakazi bagerageje kwinjira muri banki imwe y'isi. Ariko abashinzwe Cyber Security bari biteguye. Barinda amafaranga y'abantu benshi. Ubu mu gihe cya AI, hacking iri kugenda irushaho kuba smart. Ariko none uyu munsi AI ishobora kudufasha kwirinda no kurinda amakuru yacu. Impamvu Cyber Security ari ingenzi. Niba tutitondeye account zacu, telefoni na computer byacu bizaba mu maboko y'abashaka kubyangiza. Niyo mpamvu kwiga Cyber Security ari ingenzi cyane muri iki gihe. Kanda subscribe kugira ngo utazacikwa na part 2. Tuzavuga ubwoko bw'abahakazi, white, black na grey hat. Tugume hamwe tugende tugana ejo hazaza h'umutekano kuri internet. Nge twabanye yari James kuri Sibo James Tech and AI. Kwiga AI mu buryo bworoshye, subscribe Sibo James Tech and AI.